Umuntu wa mbere ufite umutekano ni njye. Wahangana na APR ukagira ikibazo, n'iyi si yakimuka ikajya kuri Mars ikivanga, ahari ubutaka hagasimburwa n'ahari amazi, ahari ubutaka hakajya aho hari amazi. Niyo Musa yagaruka agasaturamo Stade Amahoro kabiri, Abisirayeli bakanyuramo bagenda, abe amasegonda 10, abe 20, abakinnyi ba Rayon Sport barababaye, babereyemo umwenda abakunzi ba Rayon Sport. Si finali y'igikombe cy'Amahoro gusa Rayon Sport izatsindamo iriya kipe tuzakina, si finali gusa y'igikombe cy'Amahoro, na finali ya Super Coupe. Batangarije imbere, ntimuzagire n'ikintu mumbaza. Finali y'igikombe cy'Amahoro ndabatsindira muri Stade Amahoro, ndongera mbatsindira muri Stade Amahoro kuri Super Coupe. Mboneyeho no kubasaba kutongera gukora igereranya rigereranya wa mwataka yitwa wa yambujije ko ninjye uhura n'abanyamakuru. Yambwiye ngo graphique zimugereranya n'uriya muntu ufite amaguru adashobora gutera mu izamu kandi umukino bawita football. Yambwiye ngo mbabuze kongera gukora graphique iriho nyiricyubahiro Profeseri Biramahire Abeddy. Yambujije ko mwongera gukora graphique ngo iriho uruhande rumwe rwe, urundi ruhande ngo mugashyiraho uriya muntu.